Sakuze nyisagura iki? Duha amafaranga yuzuye, twaje mu kazi. Duha amafaranga. Reka, nta muntu wabyemera. Reka, reka, reka. Man, wewe wanditse twumvikana akazi tutoga. Kutari kuvuga mwana, ongera ijwi, ntabwo ndi kukumva. Bwaba ubwo ako ko nyikeneye, ndishakira agapeti Mützig. Karabaye noneho, cyacyana nini gisinze wacyana nywa n'inzoga. Iyi nimero se ni iyande? Halo. Halo. Iganga tuvugana sega, bimeze bite sha? Uzanyishyura ryari? Kutari kuvuga mwana, ongera ijwi, ntabwo ndi kukumva. Jya ndebera ibibazo, phone mvuye kuyikopesha ejo bundi, ari kumpamagara ambwira ubusa ngo mwishyure. Se amafaranga ndayakura he? Kanjye kureba ko uyu munsi sha nawubyazamo umusaruro. Sha, turabona akazi, man. Sha, ndabona uyu munsi tutari bubone akazi kabisa. Sha, we nta kazi uri bubone, ndakazi. Nta kazi uri bubone. Ikarayi. Nyuma nanjye nitwaje isuku. Ese ubwo ari njye nawe, ninde baha akazi? Ni njyewe ufite isuku. Ikarayi nta ikarayi yonyine. Nta giti. Nta kazi ubona. Njyewe mfite isuka. Isuka nta no mu mwanya w'igiti ikoramo. Ndasetsa kabisa. Ningwa nanjye mfite isuka. Ariko we nta kazi ubona. Ubuze nibatubwira guhinga cyangwa kugira urakoresha icyo gikarayi. Bazi se ufite igitiyo? Igitiyo ntacyo mfite, ariko iki ngiki ni Mama we, zeru wayiriye umunsi. Umubosi uri buze bwa mbere. Ni njye, turumvikana. Kurasa kuki ryatantwara? Ni njyewe, turumvikana. Sinagutanze hano ku ndege. Niko sha, mushaka akazi? Turagushaka, boss. Murumva mushoboye, mufite imbaraga? Ahubwo se boss, wambaye nako uyu nguyu nk'agakora? Ahubwo wowe nucunga nabi nakwarora kurakabura. Umva, muhumure, akazi gahari ni kenshi, akazi mwese karabakorera. Muze ahubwo tugende. Aha, voilà. Urakoze. Akazi nari mbazaniye gukora ni ukwimura iyi konsi, umucanga n'ariya mabuye byose, no kubijyana hariya mu ishansiye. Hari. Ndahabona. Kuko sha, ko mbona nta bikoresho byuzuye mufite mwana, nta gitiyo mufite? Bamubwire. Nkuba abagabo b'iki gihe babaye iki se, ukuntu bari kuntifura? Ibyana by'iki gihe ubundi byabaye gutureba nka kiriya cyana ukuntu kingana sha, kikaba kirimo kiransuzugura. Ngwino hano sha, ndakugura bombo. Uri kubona akabombo ngenga akwiriye ndi umwana, ariko kamfe kuza nkemeresha. Umva sha, wowe kusuzugura nkawe, iyo umuntu ari kukubwira ngo uze ntabwo uba wumva. Njyewe se ndasuzugura sha, cyangwa muba mwataye imitwe, wagira ngo muragakaranga sha? Amayi, dore iki cyana kivuga nk'abasaza. Iryo jwi ryabaye gutyo gute sha? Ibikugenza, ureke kunyibwirishwa utuntu uri kuvuga. Ahubwo ako kabombo ntabwo nyikeneye, ndishakira agapeti Mützig. Karabaye noneho, cyacyana nini gisinze wacyana nywa n'inzoga. Njyewe nywa inzoga, nge ndarenze sha, njye bangurira nk'udupeti Mützig nka dutanu. Karabaye noneho, nyumvira wa mwana, ngo unywa petit Mützig zingahe sha? Weho urapfuye, karabaye. Uri se ubundi uba ufite imyaka ingahe? Iby'imyaka birakureba, mbwira ibikugenza, ugabanye ubwo bugoryi. Guha rwana rutangiye no kunyubahuka. Rero niba utangiye kunyubahuka, ibintu ndabisesa. Ndakwamatinya sha. Wowe kubona warwana nawe? Yewe, ushobora kunkubita sinkurangira aho ujya. Ok, reka nkwihorere. Njye nta mwanya mfite wo gukina n'abana. Ubundi umva nkubwire ikintu nshaka. Uri kubona zanyumiyeho, nabuze akazi kandi kubona. Usa nk'umuntu ukunda gutembera yino karitsiye ntayo nzi, ntabwo wandangira akazi? Ushobora kundakaza, nanjye nakisubira, ni akazi naguhereza nubwo atari njyewe ugatanga. Yaba koza imbwa, yaba koza ihene, yaba ikiyede, yaba igikarani, no koza abana, yewe nabyo nabikora. Aha kurangira, ariko urakura akantu. Rero wa mwana, iyi minsi ni mibi, uri kubona niwe nzenguruka. Nizere ko nawe utagiye kunzengurutsa, kuko ibintu byo kuzenguruka nabirambiwe. Iyi Kigali yananiye. Ubundi se aho hantu haba hari nk'akahe kazi muri utwo tuzi twose nakubwiye? Ndakurangira hariya ruguru, hari n'abantu bari gukora ikiyede. Ikiyede se? Urakora ngenda umuntu wo gukora ikiyede? Nako mfite ibibazo by'amafaranga, tugende ujye kwanyereka sha. Hari ibintu ngiyemo, ndahakurangira, ariko na ka kantu kanjye kansigire, ngenda ndimo ndakafinyukuza nyine, nawe urabizi. We nugira ikibazo sha, banza undangire, ndagukorera iby'intare petit. Bye. Ewe, agafaranga kanjye kinuze we. Amafaranga se wakoze icyo wacana? Kundangira ni ibintu birenze, kundangira ni ibintu birenze. None ibintu byose nakubwiye ntabwo uranyishyura? Ntabwo ndakwishyura nyine. Mu kanya nibwo wari umbwiye ati nguramo gatanu ganjye. Reka sha, mbanze njye gukora akazi, nikarangira ndakwishyura wacana. Ca ndamenya urahita ukatira hehera. Si hariya se undangiye? Nimba uri kubona atari n'agandi Ndahita gayira. nkugeraho sha, uri kumva ndi kukubeshya? Reba yasha ndagutunga. Babureka ndebe. Nta kintu mfite sha, ihangana. Ndagukuramo ibintu Nose ubunje byose. kukurangisha mfite ahantu nakura amafaranga? Ye, none ago genda waguze wagakuye he? None se imyenda se wowe iyo wambaye? Nanjye nuko sezekuru wanjye ari umukire, niyo yanguriye nyine. Oya sha, wacana. Kuko shaka kubona nta bikoresho mufite Bose byose. hari icyo ubona mburamo se? Nta gitiyo mufite cyo kuyora umucanga na konkasi. Igitiyo ntabwo Isuka ariko twakibura. urabikora. Ariko Turakoresha igitiyo isuka. ntabwo nayo nakibura. Igitiyo ntabwo wakibura. Hano murimo muratanga akazi? Wese kandi uje gukora iki kumara nta bikoresho ufite? Ndi gutanga akazi nkurikije ibikoresho bafite, nta gitiyo. Igitiyo shanga iki boss we? Akazi ngenda ndagashaka. Ahubwo ndi kumva wowe ushoboye, wengeye kuguha akazi, abangaba bose bahite bagenda. Ah boss, nibyo. Nimwege nimwitahe. None se boss, ijoro twaraye? Ijoro mwaraye se niba nta bikoresho Uranganya mufite? ku ndege nageze saa 11, ku ndege nageze Boss, nibyo saa none waje twaje aka bwa mbere kanya n'ukupima, urabona boss. akazi. Boss, dore umuntu acyara. Reba n'aka ngaka, ibi ni ibiki? Ibi ni ibikira? Ngewe uzi ijoro naraye hano nahagereye? Ibyo Boss yanyweye ku ndege, none wowe utwivangiye muri game, akazi nitwe twe twakabonye. Nawe urashaka akazi? Ndagashaka nyine, watsanze aha. None se watashye ubundi utashye wabiki? Wese utashye wabiki? Wewe ko mbona ufite ubundi umeze nk'umuntu ugize, reba kintu no kunywa amata. Mukunyereza hese? Taha. Ok, ndi kubona wowe wujuje ibikoresho, koresha bano bagenzi bawe, uraza kuma gahunda nyuma. Boss, ibyo uri kuvuga nibyo. Aba ngaba ndabakoresha. Ahubwo nimuze tujye gutangira sara, bavuze ngo turatangirira. Bambwiye ngo mbakoreshe, wowe wazanye igikarayi, ndaguhamo nka turuwasi, wewe uzaza udupakira ubijyane hariya, ndaguha senyisi. Ahubwo ndi kumva akazi kanatangiye, ngenda ndaza mpakira. Reka, njye ntabwo nabyemera, genda ko. Ibiki utakemera? Ati ibyo ndi kuvuga si byo? Ibikize hanjye njye wambwira ngo Wowe urakorera senyisi. Sako senyisi agura iki? Duha amafaranga yuzuye, twaje mu kazi, duha amafaranga. Reka, nta muntu wabyemera, reka, reka. Man, wewe wanditse twumvikana akazi tugagakora. Twumvikana ushaka. Nyamara urashaka. Uratuma ushaka dukorana akazi, wowe ntabwo dukorana akazi, ushaka twanyu. Reba ibintu nkoze. God have mercy upon us. Uragutabara wowe ukazana soda. Mvuga ukuntu tugiye kubigira. Kubita uwo nguwo, akazi ndakaguha. God have mercy upon us. God have Ntabwo nakumvikana, ntabwo ushaka kutwumvikana, turumvikana. Oya, ariko uva mu banza nkubwire ndakureba. Mba nawe ukubita akazi ndakaguha. God have mercy upon us. Reka nkureke sha. Mwambare ko twatangira. Mwambare ko twatangiranye. Mwambare ko twatangiranye. Mwambare ko twatangiranye. Aka si twatangiranye. Mwambare mani, mwambare. Murekure twumvikane ubundi. Nikongera kuzana amatiku, turangaye ibyako. Ubundi wowe ko nagufashije, uraba angahe? Nk'iki kiki se? Urabona wowe wakoze iki? Nta kintu wakoze, none ngo urashaka amafaranga. Nta kintu ndi bugure hano, nta musaruro urimo. Kano kazi turi kugashwaniramo. Ubundi turindire boss nze mubwire ko muri kumbangamira mu kazi, ntabwo nakorana namwe. Reke twumvikane, dore n'ubundi turi kuruhira ubusa. Ahubwo mwebwe muze dukore akazi, sibyo? Muze dukore akazi, dore ko boss twamukawa make. Muze ukuntu twaje dukeneye akazi, mwahetse tukumvikana. Ibi nibyo twashakiye akazi. Okay, turabyemeye, nta kibazo. Babwira nti mureke dukore akazi neza, mukigira nsyuri kuko nayo nayabaresha. Ariko twari kumvikana. Noze simwe mwabyishe. Ubwenge buza ubujiji wise. Nibwo ubimenye. Ngaho ndebera, ubwo ndiririmba iki saa sita? Cyane mani. Sisha, mwakoze iki? Ukuntu akazi kanjye mwakangije, ngo nanjye ngo nabonye abantu mereza akazi. Sha boss, twatewe. Ntitwatewe. Bose rata ni ubwumvikane buke. Akazi kanjye mwakishe, ndabirukanye. Sha boss, nyine ubwo ngubwo reba ibintu ubu dukoreye, so tubabare boss. Nabirukanye mutahe. Bose, ihangane, tubabarire. Akazi kabananiye mu Watubabariye koko bose, ihangane. Boss, watubabariye. Mwumvire mushatse. Boss, watubabariye. Nk'uyu nguyu wasanga aje kunyishyuza atazi n'ibibazo niviriyemo. Alo? Ganga we, wanyishyuye? Bande se bishyura abandi? Man, ndakwishyura saa sita man. Umunsi mubi koko aba ari umunsi mubi.